Ndabasuhuje bakunzi ba Mr Bucece Tech 100. Dore mumaze igihe mureba amavideo atabona neza, mukabireba mukabona birasharira, mwanabireba ntimubibone neza kandi mwifitiye amamega yanyu. Mbega ukuntu bigoranye! Reka mbereke rero uburyo mugiye kujya mureba amavideo yanyu agaragara neza, nta gicucucucu cy'umuntu mureba inyuma, ahubwo mubirebe neza. Mugiye gukora iki rero? Mukurikirane video ku yindi. Ugiye kuza muri YouTube yawe, sibyo? Ukande kuri YouTube. Numara gukanda kuri YouTube, uraza ukine video. Mbabarira. Numara gukanda video, urabona iyi video ntabwo uri kuyireba neza, si byose? Ikintu ugiye gukora ni, dore ugiye kuza hano hejuru, aha ngaha uri kuhabona, hano kuri kano kantu ka setting. Nurangiza kugera hano, uraza ukande hano. Aha ngaha we hashobora kuba harimo 144, niyo mpamvu utari kureba video yawe neza. Nurangiza uraza uhakande. Urabona hano hasi haje aha ngaha, aha hari advanced, uraza uyikandeho. Nurangiza urabona ko haje capacity y'ubugari bwa video 144, 360, 720, ndetse na kangahe n'140, 1080. Biraterwa na capacity rero ushaka. Dore rero uraza ukande muri 780, ubwo biraterwa na video. Noneho reka urebe uburyo video yanjye igiye guhita igaragara nkaho nicaye muri televiziyo. Reka urebe, turi kubireba, video yanjye ntabwo ikiri kugaragara nk'uko yagaragaraga. Reba nawe noneho isi igenze ite, ihinduka igenze gutyo. Nawe witetere mwana wa mama. Umwaka mushya muhire wa 2020 na kangahe na gatanu. Ciao ciao. Kandi subscribers, like, subscribers, like, share na comment na download niba ushaka, ariko cyane cyane kuri subscribers. Ibindi Imana iguha umugisha, amen. Nabashimiraga.